2010 rero na rimwe ntegura ubukwe. umaze kuba umuntu w'umusore nararambutse nta kibazo muri izo nzira zose z'ibikomere wanyuzemo mu mubabaro no mu zindi nagiye ubwo nzigama bitewe n'uko bari kuvuga ngo tuzagenda tubikora amatape noneho ubwo ntegura ubukwe rero bya mafaranga nyateguramo ubukwe ubwo maze kuyateguramo ubukwe nteguye ntibwaba kuko nageze ku munsi w'ubukwe mu gitondo bati umukobwa yabuze. Bakimara kumbwira ngo umukobwa bamubuze ubwo narabyakiriye ariko sinabyakira ahubwo njye nahise njya muri koma. Nagaruye ubwenge nyuma nibona mu bitaro Kibagabaga. Hello, murakaza neza kuri Muzankumuze TV. Twongeye kubasuhuza inshuti bavandimwe mwebwe mukomeza gukurikirana Mpumuriza Nguhumurize TV, tubaha ikaze tubabwira ngo amahoro y'Imana akomeza abane namwe aho muherereye hirya no hino mu bihugu bitandukanye, aba diaspora, abanyarwanda bari hirya no hino mukomeza kudukurikirana, mukomeza kutwereka yuko muri kumwe natwe. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Turagarutse rero kwa kundi dukomeza tuzana abatumirwa, dutambutseho ibiganiro bitandukanye, ijambo ry'Imana mu buryo butandukanye, impuguro, nongera kubwira abantu barushye baremerewe, nongera kubwira bafite ibibazo bitandukanye mu ntambara muri mu Rwanda, mu bigeragezo muri muhura nabyo, ndagira ngo mbabwire ngo Yesu ari ku ngoma. Umwami waducunguye, wabambwe tukabamburwa, uvuga ngo abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura, amaso yari kuri mwebwe nimuhumure. Nagira ngo mbabwire ngo nimukomere, mukomeze umutima, mwihangane, mbabwire ko Kristo umwami wabacunguye ntaho yagiye, aracyahari. Rero uyu mwanya dufite umutumirwa wacu, muramuzi ku bantu bakurikiranye ubuhamya bwe mu gice cya mbere, mwumvise inzira yanyuzemo, mwumvise ibigeragezo yahuye nabyo, mwumvise intambara yahuye nazo, ariko kubera ko yizeye umwami Yesu, yabanye n'umwami Yesu kugeza n'uyu munsi, arahagaze arashikamye. Rero turongeye turamwakiriye kuri Mpumuriza Nguhumurize, ntabwo ari umushyitsi, ni umusangwa. Kuba mukurikiye bwa mbere, afite ubuhamya bukomeye kandi ni umukozi w'Imana. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye. Niyo mpamvu natwe abamwiringiye tutazakorwa n'isoni. Nshuti mwene data, turakwakiriye kuri kamera Mpumuriza Nguhumurize. Murakoze cyane. Yego, ubu rero ugiye gukomerezaho igice cya kabiri cy'ubuhamya, kuko twararebye dusanga ubuhamya ufite ni burebure, niyo mpamvu tugiye kujya tubutambutsa mu bice bigiye bitandukanye kugira ngo abantu badukurikiye babashe kubikurikira neza, bumve ko Imana hari ahantu igikura abantu, hari intambwe Imana igikura mu rupfu igashyira mu buzima, umuntu akaba muzima akagenda yemye. Rero turakwakiriye, n'ubundi urakomeza wibwira abadukurikiranye, kuko hari igihe hari ushobora kuba afunguye kuri Mpumuriza Nguhumurize aribwo bwa mbere. Biragusaba rero kongera ukibwira abadukurikiye. Tuguhaye ikaze, umwami Yesu akwishimire. Murakoze cyane. Nkuko nabibabwiye, amazina yanjye Nuteye Murame Emmanuel, umwana umwe mu bataretsemo kuvukira ariko ushobora guhitamo aho gutura. Aho gutura rero ntabwo ari hano ku isi nkuko nabivuze cyangwa mpora mbivuga, ahubwo gutura ni Kanani hiyo mu ijuru, kuko ariyo twateguriwe kandi ariyo twasezeranijwe. Rero ngiye muvugana nkuko ndi hano kandi mukoze kunyakira kuri channel ya Mpumuriza Nguhumurize. Twari twagereje ku buhamya, twari twavuzeho mu ncamake, ariko ngeraho narokowe n'uburyo umusaza yari yaragize neza. Yego, umusaza yari yaragize neza, abo yagiye agira neza nibo bagize uruhare kugira ngo mbashe kuba ndi uyu munsi wa none mumbona.
kuko ntabwo wakumva ukuntu umuntu uvuga ngo ashigaje abantu 6 kugira ngo zuze 100 aba ari gukurokora nta kindi kiba cyabayeho nuko haba hari neza abayibutse yagiriwe abandi batabashije kwibuka. Rero aho twari tugeze ni ukuvuga ngo ubwo nibwo nari ngeze ku buryo navuye za Butare hose, yego ndokorwa n'umuntu aravuga ngo ubwo ari uwo muri Masango nimureke agenda agwa ahandi, ngira ngo ibyo nabivuzeho. Nibwo rero narongotanye ndaza ngera i Butare nyizina mu mujyi. Ngeze i Butare nabwo mbona birakomeye, ndongera ndazenguruka nk'ujya mu Bugesera. Muri kwa kuzenguruka nk'ujya mu Bugesera rero aho ngaho niho nahuriye na ba nyirukunkiza bwite aribo bari abasirikare b'igihugu cy'u Rwanda. Abo rero baramfata, uwamfashe wa mbere yari umusirikare ukomeye muri iki gihugu, uretse ko Imana yaje kuba ngombwa ko imutabara arigendera, ariko niwe wamfashe ahita ambwira ati iwanyu ni hehe, ndamutekerereza ahita ambwira ati noneho ubwo rero bimeze gutyo tugende njye kureba aho iwanyu, aho warerewe, kuko aho navukiyeho urumva sinjya mpabara. Ubwo nageragaho narerewe rero twarahageze, tuhageze asanga nta muntu uhari wamba hafi, aravuga ati nubwo ntawe rero ubwo ninjye ugiye kwisharijaho, ubwo aho nzajya njya uzajya ujya aho ngaho. Ntajya kurerwa mu kigo gutyo bitandukanye, mu buzima bugoye biragorana cyane, ndetse bamwe bashaka no kugenda bamunyambura ngo banyice, ariko aravuga ati kuva yangize amaboko ntabwo nawamukoraho. Rero nk'uko bivuze ni ukuri hagiye haba intambara ndende, ariko aho hose Imana yarahandindiye kugeza aho nagiye ndwara ibikomere nari mfite. Ubu amaguru yanjye gutya hariho inkovu nyinshi cyane, ntabwo njya mbasha kubura kwambara ikabutura ngo mbe najya mu nzira kubera inkovu nyinshi ziriho. Ariko ndashima Imana ko nazo ziri kugenda zisibangana. ni ukuri. Ibyo rero byararangiye, ubwo igihe kivuyeho igihe kiza kugera nawe atashye, biba ngombwa ko njya kurerwa ahandi hantu yagendaga nshyira, abo nagendaga amenya, biba birebire, ariko Imana igenda inteza intambwe. Ariko ibyo byose byavuga ku ijambo mama yajyaga ambwira, kambwira ngo mwana wanjye nujya wicara ujye wibuka gusenga Imana. Yarambwira ngo nujya usenga kandi kuko uri umwana mutoya ujye uvuga ngo Mana ndagushimiye ko wandinze uyu munsi nkaba ndi muzima. N'iryo jambo nari nzi mu buzima bwanjye, sinenzi n'Imana icyo ari cyo, ariko ndashima Imana ko naje kuyimenya kandi ikanyiyereka. Rero ubwo ndagenda mba za Kibungo, mba mu za Ruhengeri cyangwa ubu nabayeyo, ariko hose ni Imana yagendaga ihandindira, kuko ndibuka naho nageze mpageze ndagenda nsikira ahantu, ndatebera neza hashayaga. Maze gutebera ubwo nari ncitse ikigo, mvuga ngo ne gukomeza kuba mu kigo bitewe n'ibyo nakoreshwaga n'imirimo nakoreshwaga, nubwo nari akana gatoya cyane, ariko sinaburaga gukora imirimo igenwe, narayikoraga kandi nkayikorana imbaraga. Ariko rero ibyo byose ni Imana ibijya ngo yigishe umuntu. Buriya umuntu wese igihe cyose ariho ajya ashima Imana, kuko iba yaramurinze ikamutambutsa muri byinshi. Nanjye raho yarahantambukije ndabibona, ntambara mu Ruhengeri iraza nyijyamo, ari uwo musirikare niho yarari, anjyanayo anyambika imyenda njya kurwana nk'abandi bose, ariko ndwana nta handi hantu nzwi, ari wunzi gusa kuko niwe wari umfite, ntabwo rero yagomba kunsiga. Ukiri aho ngaho urwana mu buhe buryo? Wari umusirikare? Yahise anyambika imyenda ya gisirikare. Utarigeze ukora igisirikare? Ntacyo nakoze mu ntambara y'abacengezi, bari bateye u Rwanda nyine. Aranyambika arambwira ati n'ubundi ninjye ugufite, ubwo ari njye ugufite rero ntabwo ndi bugusiga inyuma, n'ubundi bari bukunyicane. Uwo muntu yari ari mu ngabo z'u Rwanda. Yego, aho tuba tugira ngo dusobanukirwe, kuko urumva yari y'abacengezi se yari umucengezi? Bari abacengezi bari baje bashaka gutera u Rwanda, intambara yabaye mu Ruhengeri barayizi. We yari umusirikare w'igihugu cy'u Rwanda. Arangije arambwira ati rero sinagusiga inyuma, kuko ningusiga inyuma abari inyuma barakwica, kuko n'ubundi bagupinga ngo uri akantu kadafatitse. Anshyira nanjye, ubwo akajya agenda akambwira ati nimba nciye aha ujye uca aha, kugira ngo wenda njye nibamfata wowe urokoke. Ubwo ngenda gutyo, nshima Imana ko mu iyo ntambara nayivuyemo nta gikomere kimbonetsemo, nta gikomere cyambonetseho, nahavuye amahoro. Ariko ibyo ntabwo ari ubutware bwanjye, ahubwo no kubera imbaraga z'Imana. Igihe kiragera arambwira ati ibi ntabwo bihagije, aramfata ahita anyambukana n'ubundi anjyana ahantu Ikibungo, aho yari afite ababyeyi biwe. Arambwira ati ahangaha ugomba kubarinda, hashyira imbunda. Arambwira ati nayikwigishije bihagije,
none aha hantu ugomba kubarinda, ariko sinabashaka kuyiterura, ntabwo imbunda nayibashaga kuko yandushaga uburemere. wari ukiri mutoya? Nari nkiri mutoya. wari muri ba kadogo? Akayishyira hariya akambwira ngo nihagira ikiza kutugira nabi uzakora aha ngaha ubigenze gutya na gutya, ariko ntuzayiterure kuko ntayo nabashaga. Ubwo rero igihe kiza kugera naho Imana irahandindira, aza kunkurayo anjyana ku Mukamira. Tugeze ku Mukamira naho turahaba, niho urugo rwe yari afite umugore. Igihe kiragera umugore warapfa, apfuye nanone intambara ibibaye intambara. Baza baje gusahura kuko umugore yari apfuye kandi umugabo nta wari uhari. Bati mupakurura ibintu byose biri mu nzu mu bitware, n'ubundi bariya ntabwo tubabara, nkaho nabaje kudusahura ibyacu mbese. Ubwo urumva ninjye wari wasigaye ku rugo, umugore yari yararwaye igihe turi kumwe gusa, apfuye. Ubwo urumva nta wundi muntu wagombaga kuntabara usibye abari aho hafi, ndetse hari n'uwaho ngaho nyine ku Mukamira hariya, ariko ba bantu bene wabo kuko yari yaramushatse ataramukoye, intambara irarota. Intambara imaze kurota rero bazanye imihoro, bazana mbese intwaro za gakondo zose, baraza bafata ibintu byo mu nzu byose barabisahura. Ariko kubera ya mbunda aho yari yaranyeretse iri, naragenda yifata, maze kuyifata ndwana no kugira ngo ndase, ariko ngira Imana sinarasa umuntu. Muri kwa kutarasa umuntu rero bariruka, ibintu barabisiga, cyakoze umuntu turamushyingura. Ibyo byose rero nabikoraga ndi umwana, nta wundi muntu ufite wo kumfasha, ariko tumaze kumushyingura noneho araza nawe ati mbwira ukuntu umuntu wanjye yashyinguwe mutambwiye. Ariko nta kintu yo kumubwira, twe kumubwiza iki se na telefone yari iriho. Nuko ubwo nawe aba ikibazo kiravutse, ariko arambwira ati kwa ko uri umwana ndakubabariye n'urubwo byakozwe n'abaturanyi, ngaho genda, ariko ubu nakakwishe nawe ukajyana n'umugore wanjye kuko n'ubundi yaragiye. Nuko ubwo rero naho ndahava mu mahoro, nsubira muri bababyeyi be Ikibungo. Nsubiye Ikibungo, abarozi baho batireka tukwereke, nabo bati tugomba kubica tukabamara uyu muryango wose ukazima. Naho intambara zibaye intambara, ariko nshima Imana ko muri uko kuroga barogaga ba nyiri urugo mu muryango, nge nta wigeze ntekereza ko n'ubu babonaga ndi nyakwigendera. Nari akantu kadafatitse, bakavuga ati n'ubundi uyu ni uwo gupfa, nta mwivurwa mwiteranya ngo uyu murabumuha. Ntibabumpa, ariko nanone babandi ndabarwaza mbona barakize. Bakize bamwe ndahamya ko bakinariho, nubwo tutakibonana ntazi amakuru yabo, ariko umwe yari umusirikare hano mu kigo cy'Ikanombe, n'ubundi yari umudogiteri bamwitaga Rageri. Nimba yaba kihari sinabimenya kuko ubwo duherukana mu icyo gihe, niwe wari murumuna w'uwo mugabo wari umfite. Ubwo rero ndangije nza kuvayo, ndarongotana, ariko igihe kiza kugera ngaruka mbona ngeze mu mujyi wa Kigali, nshakisha amafaranga. Umujyi wa Kigali nawinjiyemo 2001. yego. Nshakisha amafaranga, nkora akazi ko mu rugo hariya mu Gatenga, nkorera umugabo bitaga Royizi wari chef de zone. Chef de zone nkoresha amezi 7 ntiyamemba n'ukwezi na kumwe. Amaze kutampemba n'ukwezi na kumwe, mbona ko ubwo muri Kigali nta muntu uhemba. Igihe ngize ukwezi kwa 8 ndi mu gushakisha handi hantu najya kuba, njya gusenga bya bindi yari naratojwe, nza kuva mva mu Gatenga nza gusengera i Remera ku rusengero rwa Adventiste. Mvuyeyo nkigera mu rugo nsanga yateguye we umuteguro wiwe wo kunkubita, akanyirukana nta kintu amaye. Uwo wakoreraga? Uwo nakoreraga. Kumbi ngo niko yakoreraga abakozi bose. Yego. Ubwo yari afite urubaraza gucyansanga nirwo yateguyemo ibyo kurya, nirwo baririyemo. Arambwira ngo ninjyana amasorori mu nzu n'amasahane, nanjye ifite igitabo cya Bibiliya. Ndangije nteruye isahane ngira ngo nzigekenye kwa n'umuntu agekenye amasorori, ati ndakwiyamye twari imwe. Ninjije imwe, ninjije ya kabiri, abanyinjiyeho abashyize ku munigo. Ndacyari gatoya, ariko kamaze kugenda noneho ketangira kwihamburamo ukuntu. Kuba mutoya ntabwo byari uko ntaryaga, ahubwo byari ibibazo byinshi nari maze kunyuramo, bigatuma nsigingira kuko nta buzima bwiza nari nabashije kubona. Yego. Ubwo rero anyinshyira ku munigo, abarakubise, nkubise ndwana ngira ngo ncike, mvuza induru muri iyo nzu. Muri kwa kuvuza induru abaturanyi barahurura. Umuturanyi wa mbere akiza aravuga ngo Royizi wamenyereye gukoresha abantu utabahemba,
none n'uwo mwana koko kureba n'ubundi ari nyakwigendera koko uramushakaho iki koko waretse akagwa hirya basi nimba utanamuhembye mu twenda twiwe yigendere. Ubwo hariya ku murenge niho twari turi hari hafi y'umurenge byari byitwa segiteri, hahita haza abayobozi bo ku murenge bahita bamutegeka ngo nakingure. Arakingura bagiye ko nabona ku imfunguzo mu mufuka bahita babona ko ari umugambi wari wateguwe. Bahita bamubwira ati kingura, arakingura, amaze gukingura bahita batujyana kuri segiteri bamushyiramo, baramubwira ati kubera ikintu twabonye wari wateguye uyu mwana ugomba kumwishyura amafaranga yiwe. Barayanyishyura, ariko kuyanyishyura byabaye nyine yaraye muri gereza, nanjye bandarana aho ngaho. Mu gitondo aranyishyura, mbonye ko nta handi hantu ndi bujye, ndavuga ngo sindi busubire iwacu mu Kabagari, kandi none sindi bujye kurara mu biraro kuko ntari mpamenyereye umujyi wa Kigali. Mfata inzira nza ku rusengero rwa Adventiste rw'i Remera. Ku rusengero rwa Adventiste natoraguwe n'umugabo witwaga Leonidas, yari atuye hano mu Kagarama. Umugabo arambana iwe, ariko kumva ibyo byose bikaba mfite mama wacu wari unakomeye ariko atanzi nanjye ntamuzi. Yari avindimwe na nyogokuru. Ubwo ni nyogokuru wawe? Ubwo navuga ko ntabwo ari nyoko wanyu, ahubwo ni nyogokuru. Ubwo niko nabifata. Nawe ni nyogokuru wawe. Nuko ubwo baza kumbwira arambwira ati hari ahantu uzagenda ujyeyo, uriya mubyeyi mushaka ko mufite icyo mupfana. Ngezeyo umugore ambera ikindi ambera ikindi akajya afata ibyo kurya akagaburira imisambi. Bari boroye imisambi myinshi. Imisambi yingi yiguruka? Imisambi yiguruka. Akafata ibyo kurya akagaburira imisambi. Umukozi yaraditekaga akafata ibyo kurya akabishyira hariya ariko adashobora kubiryaho kandi ari wabitetse. Ubwo rero yari akomeye, ntabwo ari ngombwa kumuvuga kuko kubera inshingano ziwe. Nuko ubwo rero biza kurangira mpavuye naho ntangira kurorongotana njya gukora ubuyede ku ifamu ya Rujugiro hariya mu Rubirizi. Ndahakora, ubwo noneho ntangiye kugenda nsa nk'undambukamo gakeya, ariko nakwikoreye igikarayi ngahirima kubera imbaraga nkeya nayifite cyane. Ndahaba ariko nkomeza gushakisha amafaranga. Igihe kiza kugera Imana yo kabyarira yampa, imaze kuyampa ndayabona kugeza urwego nagezeho 2011 nari mfite 8,700,000. Uyakuye mu buyede? Nyakuye mu turimo tugiye dutandukanye kuko naje kubona umurimo, nza kubona akazi ko muri bare ntarigeze niga. Yego. Nkora muri bare, ariko nubwo nakoraga ibyo byose nkabibangikanya no gusenga Imana. Nkora muri bare, nkora muri Stella ngo harabazizi bare bitaga Stella. Natangire kuri Stella Matotina, mva Matotina njya Stella ya kabiri, mva Stella ya kabiri njya Stella ya gatatu, mva Stella ya gatatu njya kuri Stella ya kane. Ariko naho nza kuhava mpava mbonye akazi ko gukora umutekano mu murenge wa Kimironko. Umutekano gute? Kurinda umutekano w'abaturage, nyoboye abanyerondo. Wari uyoboye abanyerondo. Nibwo byatangiye. Yego. Nibwo byatangiye. Birangiye irondo ndarikoze, nibwo naje kubonamo ya mafaranga yose kuko nagiye nkorera aho hose nizigama. 2010 rero na rimwe ntegura ubukwe. Umaze kuba umuntu w'umusore, nararambutse nta kibazo. Muri izo nzira zose z'ibikomere wanyuzemo mu mubabaro no mu zindi nagiye ubwo nzigama bitewe n'uko bari kuvuga ngo tuzagenda tubikora amatape. Noneho ubwo ntegura ubukwe rero ndabutegura. Nagomba gusezerana hariya ku itorero ry'Abadiventiste rya Remera. Wari umudivantiste? Nari umudivantiste icyo gihe. Yego. Ndi n'umujiya ukomeye cyane. Hari abo bita abajiya babamo, nari mbayoboye. Nari nungirije kamanda wa Karasisi mu murenge ubona ko mu ntara ya Remera. Ndangije rero ubwo ya mafaranga nyateguramo ubukwe. Ubwo maze kuyateguramo ubukwe nteguye ntibwaba kuko nageze ku munsi w'ubukwe mu gitondo bati umukobwa yabuze. Ariko ntabwo babimbwiye mu gitondo, barabanje barankoza hirya bankoza hino. Nkabwe se ko tutajya gusaba ati nimwe muretse bitaratungana. Iwabo w'umukobwa nimwe muretse hari bitaratungana. Umukobwa mwari mufitanye ikibazo? Nta kibazo, twaranakundanaga
kuko niyo yamaraga isaha byibura atamvugishije byabaga ikibazo gikomeye. Kandi nanjye iyo namaraga isaha ntamuvugishije kuko icyo gihe nayo maze kubona telefone nawe ayifite bitewe n'umuryango yavukagamo, iterambere ryari ryatangiye kuza rwose 2011 iterambere ryari rihari cyane. Noneho ngiye kuhamagara telefone y'umukobwa nsanga telefone y'umukobwa ntayiriho. Mpamagaye ya musaza we nawe nsanga yayikuyeho. Nizo nimero nari mfite zonyine rero. Mpamagaye undi muntu washobora kuba nk'umuhuzamo hagati, arambwira ati niho ndi ariko ndi kubikurikirana. Umunsi w'ubukwe mu gitondo ariko twagomba guhaguruka ngo tujye gusaba. Yego. Twari dufite umupasiteri, ndamuhamagara pasiteri ko bigeze amasaha yo kuba twaza mu rusengero, ndeba ari mu kugenda afata, none muri bumpane nk'aho ari njye wakoze ikosa. Arambwira ati humura ndahibereye, niho nagiye, ntabwo impamvu ntaje iwawe, nagiye iwabo umukobwa. Ariko mwari mwarasezeranye mu murenge? Twaravuyemo mu murenge. Yego. Uwo munsi wari umunsi wo kujya gusaba no gusezerana mu rusengero. Nari narishyuye sare yitwaga Gasabonete icyo gihe, iri hariya Goropima, na byose nari nabyishyuye. Ubwo birangiye rero nibwo yambwiye ati niho nibereye, humura wigira ubwoba. Ndavuga nta kibazo, ubwo pasiteri ariyo buriya ni nakererwa nta mande ndi butange, kuko numvaga ko nta ndi butange koko. Ariko byarangiye bigeze mu gihe cya saa 7, kandi mu rusengero twagomba kwinjiramo ku isaha ya saa 8 zuzuye. Ndangije saa 7 mpamagara pasiteri. Mpamagaye pasiteri arambwira ati vugana na Munyankindi, niwe wari uri kunsabira nyine umugabo bamwitaga Munyankindi. Ati vugana nawe arakubwira ikibazo, nta ribi wigire ubwoba. Munyankindi ngize mukozeho arambwira ati hubwo nge mvuganye nabo, hari utuntu bari gutunganya, ahubwo tujye gufata intwererano kuri Novotel Umubano. Hari umukire mugenzi wanjye, kuko urumva Munyankindi niwe wari umpagarariye kuri byose, hari umukire mugenzi wanjye tujye gufatayo intwererano. Ndagenda ngeze kuri Novotel, ubwo turi kugenda muri za modoka zanjye nishyuye. Nizo turi kugendamo. Nizo muri kugenda. None se sinari nazishyuye umunsi wose se. Ubwo tugeze kuri Novotel mbona banyinjije mu cyumba. Nkigera mu cyumba nsanga umuganga wari urimo twakorana twasenganaga. Ndavuga se kuri hano bimeze biti? Uwo muganga bamwita Rubambana Josue. Ndavuga kuri hano bimeze biti? Ati nta kibazo, ati humura, ati nuko nivuganye na Munyankindi, ati navuga ngo reka nze nanjye kuko niho njya nywera agafanta. Numva ko ari umukenye kuko akora Ruwa Faisal. Ndavuga kuva akora Ruwa Faisal buriya haniho akore anywera kuko niho hafi yiwe y'akazi. Ubwo ngiye kubona mbona undi muganga wakoreraga Kibagaga nawe w'umugore araje, bahita banshyiramo hagati. Batangira ko ngate suburamutse ukunze nk'umuntu ukamubura byagenda gute. Ndabwa ntumva mwumbwira ikibazo mufite mwincisha hirya no hino. Munacisha hirya no hino ngo bigende biti. Bitavuga nti ngenda amenye Imana. Nimba hari ikibazo ujyane mu kimbwire. Barangije barambwira ngo ariko Imana uvuga ubundi urayizi? Uzi kwigemera ko ibibi bitugeraho? Ndabwira ko nimumbwira ikibazo gihari. Bagiye kumbwira barambwira ngo umukobwa bamubuze. Ntibijya binyorohera. Birumvikana. Kuko isaha babimbwiyeho yari isaha yo kwinjira mu rusengero. Bakimara kumbwira ngo umukobwa bamubuze, ubwo narabyakiriye, ariko sinabyakira, ahubwo njye nahise njya muri koma. Nagaruye ubwenge nyuma nibona mu bitaro Kibagabaga. Muri kwa kwibona Kibagabaga nibwo nahamazemo iminsi 3, ku munsi wa 4 baravuga ngo ni muri kuratahe yakize. Nibwo nabajije neza, barambwira ngo umukobwa twamubuze natwe ntituzahana ari. Mbajije famiye ze zirambwira ngo rwose natwe ntabwo tuza aho ari. Mbajije uri musaza we, musaza arambwira ati reka nkubwize ukuri gushoboka. Umukobwa yagiye nimugoroba atubwiye ngo agiye muri saro kwitunganyisha umusatsi. Ntabwo tuzi rero aho yarengeye. Ndavuga ibi ntabwo byumvikana. Kumbi ibyo byose nabibazaga nkiri muri Toroma. Mpita mva aho ngaho njya kuri banke, nanshigajeho 3,700,000 nayakuyeho, ariko ntabwo nzibona yashyize. Nimba narasinye namara gusinya nkasohoka nkayasigaho kuri gishe, ntabwo mbizi. Nimba se narasohoye nkayatanga ntabyo nzi.
ibyo byose nabimenye nyuma maze kuva muri ya toroma, nibwo namenye ko ayo mafaranga ntayagihari. Ubwo nabwo nuko inzara yari indiye. Ibyo bivuyeho rero nabyo ubwo mbona ukuboko kw'Imana, kuko nazanzamuwe n'umuntu arambwira ati va aho ngaho uri ngwino nkwereka aho uba, anjyana iwe kugira ngo ajye nyitaho hafi na hafi, ambe hafi, mbese niba urugarura ubwenge nagiye byarangiye. Kuko ibintu byose nari namaze gusesagura, ndetse kugeza n'abo barambwiye ngo n'intebe nazitanze, ariko ngo babonye imodoka yiza kuzitwara ntabwo bazabona zitanze. Barambwira ngo n'igitanda cyari kiri mu nzu babonye ngisohora, ariko ntibazibona gihaye, kuko imodoka yajyanye intebe nayo yajyanye igitanda. Imyenda yose yo nari naratanze, nta kintu na kimwe nari nsigaranye. nta bwenge wari ugifite. Ntabwo. Ubwo rero birangiye ibyo bivuyeho, nibwo uwo muntu yamfasha njyana iwe, amaze kunjyana iwe anjyana ku Kimironko hariya ndahaba. Maze kuhaba ntangiye kugarura ubwenge, mbona umuntu araje ambwira ati rero igihe kirageze ngo tugushakire akazi. Ndabwira nta kazi nshaka, numva ibintu byose nabizinutswe kuko numvaga nta kintu na kimwe nkeneye gukora. Ni igikomere wari ufite muri wowe. Ariko nkibuka rya jambo mama yambwiye ngo nujya ugira ikibazo ujye ubwira Imana ngo Mana wakoze kundinda uyu munsi kuva mu gitondo kugeza nimugoroba. Iryo jambo ujye uryibuka urizigame kandi urizirikane igihe cyose. Umurage mwiza w'umubyeyi. Ariko muri umurage w'ababyeyi ni mwiza cyane, ugira umumaro, kubera yuko impamvu ugira umumaro nubwo ibare bamaze kunyereka ko ibyo byose byagiye, bakambwira ngo ibi byaragiye bigenda gutya na gutya bigenda gutya na gutya, ariko rya jambo ryo kuvuga ngo unujya mbona ubyutse ujye uvuga ngo Mana wakoze kundinda. Uwo ni umurage mwiza. Uwo ni umurage buri wese akajya asigira umwana we, umurage wo gusenga, wo gusenga Imana, kuko hose niyo yahankejeje, niyo yahankuye. Nuko ubwo rero arambwira ati igihe kirageze ngo tugushakire akazi. Ndabwira nta kazi nshaka, nta kintu na kimwe nshaka, ariko nkibuka rya jambo yambwiye ryo kuvuga ngo ujye wibuka kubwira Imana gutya. Ndavuga ntabwo ngiye kujya gusenga. Muri kwa kuvuga ngo ngiye kujya gusenga rero, ngeze ku rusengero umbonye wese akajyana urwara, ngo dore wa wundi ngo burasaje gusenga iki, ngo burase ngo dore disi byamucanze none ngo aje mu bantu, ngo mbese buriya ngo noneho ngo ni muri ukuntu yabaye, ngo yarananutse ngo yagenze gute. Mpita nanone nabo babambereye igikomere, kandi nari ngiye nkurikiranye wa murage nahawe. Abo musengana, abo dusengana batangira kukujomba, batangira kunyereka yuko ntacyo nje gukora, batangira kunyereka yuko mbese nta n'Imana mfite, ibintu bitandukanye. Nuko ubwo rero ibyo ndabibona, mbibonye naho ndahazinukwa. Nkazinutswe wa wundi nawe waruncumbikiye atubure tuvugana nanjye ndimutse, none nawe ugomba gushaka aho kuba. Naho ndumva ibintu bimbanye ibindi muri kwa kumwe ngomba gushaka aho kuba, sifite amafaranga yo kwishyura inzu, nta kazi mfite, nta kindi kintu na kimwe mfite imbere n'inyuma. Mpita ntangira kurara ikintu bita ingangi hara ku Gishushu. Urumva ingangi nyiraye bivuye ku gikomere cy'urukundo nakunze, nyamara nkanagera igihe cyo kuvuga ngo uwo nkunze we ntageze gute, nta nkunze. Umva watangiye kurara ingange kandi wari umuntu ufite amafaranga. Ariko bivuye ku rukundo nakunze. Cyo ni igikomere. Kuko ngo nakunze urudashoboka icyo gihe niko navuga. Ni narwo rwanteye kujya kurara ingangi. Yego. Ndara ingangi hariya ku Gishushu munsi ya Radio DC. Ingangi ubwo ni ukurara mu bihuru. Ndara mu bihuru ntafite icyo kurya, nkajya ngira gutya nagenda kwa kundi wabanye n'umuntu yampijana, icyo gihe yari amafaranga menshi, nkarifata nkava Kimironko hano i Remera ku Gishushu, ubwo nkaca Kimironko nkagenda ngafata aho bita mu Birembo, nkajya kuguraho igisheke cy'ijana. Igisheke cy'ijana nkaza nagiciye utugeri, nagitwaye mu gashashi, nkaza ijoro ryagera nkatwinjirana muri cya gihuru aho ndara kugira ngo nze kurara ngiye Kenya. Igisheke kinkantunga iminsi 2-3 kubera ko nta bundi buryo nabaga mfite. Kugeza ubwo wa muntu yaje kubona naguriraga ibisheke, aza kumfata nk'umukiriya w'imena, aza kumbwira ati noneho ukuje jya ufata igisheke urye, icyo kujyana ukinyishyure nyuma. Ubwo icyo bikaba nabyo bimpaye indi motivation muri icyo gihe yo kugira ngo cya kindi naguze umunsi nari kukigiye umunsi wicume nzakirye ejo n'ejo bundi nkomeze ubuzima gutyo. Bibamo igihe kiza kugera ndongera mbona kandi kazi, ubwo nkabona 2011 nyine mu kwezi kwa
mu 2012 na rimwe nibwo ibyo byambayeho. Mu 2012 nibwo nabonye akazi mu kwezi kwa mbere. Mu kwezi kwa mbere ariko rya jambo bakomeje bambwira gusenga, ubwo ntangiye kubona abarokore bakajya bambwira ati ngwino twijyaniye gusenga. Ariko ku cyumweru simbe nakandagirayo kuko nabaga mvuga ngo ninjyayo buri wese arahita amenya, arahita mbonamo bya bindi byambayeho. Urumva nari ntaroroherwa mbese, wari utarakira, wari ugifite igikomere. niba ture nkayijyamo, amasengesho y'umubyizi nkayajyamo, ariko nkinjira nyuma ngasohoka nyuma, kubera kuvuga ngo ntaza gusohoka hakagiye byibura umuntu ugerageza kumbaza ngo amakuru yawe, kuko numvaga nta kintu cyo kuvuga mfite. Kandi nkanga kugenda mbere kugira ngo ntaza kugerayo mbere iteraniro ritaratangira, ugasanga byibura hari uje kankora mu kiganza, kuko numvaga ntagishaka no kuvugana n'umuntu, numvaga ntagishaka no kuba nasuzanya n'umuntu, kuko nasuzanyaga wese yataga amaza ngo none se amakuru yawe. Cyo ni igikomere. Byambaza amakuru yawe, nkumva agiye guhita mbaza byinshi, bigatuma ngenda iteraniro rimaze gutangira, hakaba n'igihe nigorobereza ku mpande gutya ku mpande kugira ngo iteraniro ribanze ritangire neza numve ko batangiye. Icyo cyari igikomere gikomeye kandi cyakomeretsaga umutima wanjye buri munsi. Ndangije rero mvuye muri Nibature, ubwo ni 2012 mu kwezi kwa gatanu, ariko nkiri muri Nibature ho gatoya umuhanuzi arambwira ati Imana igukuriyeho urupfu rw'impanuka. Ndavuga ibi ni byandi by'abarokore cyane, kurumva ko sinabasengeragamwo mbere, nari ntarabinjiramo. Ikindi cya kabiri nari ngiye nk'umuntu uri gushaka ahantu naruhukira gusa. Burya tujye tuharanira kugira ngo tumve bagenzi bacu, kuko benshi hari igihe baza mu nzu y'Imana bashaka aho baruhukira. Yego, ako kanya bashaka aho baruhukira, yahagera rero nawe wamuhahana, noneho umuntu ho ukarusha kuba nko kumurwa. Umunaniro yaraje afite ukikuba kabiri. Noneho umuhanuzi arambwira tumva nkubwire mukozi w'Imana, ni nako yambwiye. Arambwira tumva nkubwize ukuri gushoboka, mbonye Imana igukuriyeho urupfu rw'impanuka. Ibi ni byandi by'abarokore bajya bambwira. Ibi najyaga mbyumva nkagira ngo ni ukubeshya, none ntangiye kukibonera. Ariko kumbi burya Imana yo irareba. Nuko akimara kubimbwira navuyeyo, ndaza nkigera aho bita ku Isangano, nimba ari moto yangonze, nimba ari imodoka yangonze, ntabwo ibyo mbizi. Ubwo turi mu kwa gatanu kwa 2012. Nuko nagaruye ubwenge nibona kwa muganga n'ubundi Kibagabaga. Noneho muri kwa kugarura akenge wakoze impanuka. Narakoze impanuka barangonze. Nabwo wisanga wagiye muri koma. Nta nubwo nagiye muri koma, ahubwo nagiye muri moroge. Oya, aho hantu hatubwire neza. Ubwo nagiye muri moroge, ni ukuvuga ngo nagongewe ku Isangano. Noneho warangonze, urumva nta muntu n'umwe nari mfite wari undi hafi. Wari uzwi? Ntabwo nari nzwi, ariko ko hari mu gitondo. Abantu benshi bari barimo bitararira bigira mu mirimo yabo, nta muntu wabashe guhita amenya ako kanya, kuko umuntu ukoze impanuka buri akenshi ntabwo abantu bahita bamumenya bose. Noneho ungezeho bwa mbere we yahise aruhukira Kibagabaga, ariho anduhukiriza. Ubwo icyangonze icyo cyahise gicaho kiragenda. Ntibigeze bamenya icyakugonze icyo ari cyo? Ntabwo bakimenye. Noneho agejeje Kibagabaga, umuganga waraye ijoro ahita avuga ati byarangiye nimujyane muri moroge. Ubu araye ijoro. Bati byarangiye, yapfuye, yamaze gupfa, nta kindi twamukorera, nimushyire muri moroge. Banshyira muri moroge muri icyo gitondo, nirirwamo, kandi nakubwiye ko nakoreraga umurenge wa Kimironko, ubwo nari nanjye nasubiyeyo. Niriwemo, umugoroba uragera, ugeze saa 10 ngo n'igice, gitifu ahamagara abakozi bose b'umurenge. Ariko ahantu njya matinda. Njya nkashimira Imana ko nubwo twebwe biba byarangiye, ariko inama y'ijuru itaraterana ntabwo ibyacu birangira. Iyi nama y'ijuru imaze guterana rero, nibwo ivuga ngo nshyizeho iherezo kuri iki kintu. Rangije gitifu, uko iri juru riteranyije inama, gitifu nawe ateranya inama y'umurenge wa Kimironko. Arabwira ati kuko twumvise ko hari umukozi wacu wakoze impanuka, hari umuntu waba wagiye kumureba. Buri wese ati ntawagiyeyo, undi ati ntawagiyeyo. Ese twamenya tujya kumurebera hehe? Ese twamenya tumushakira hehe? Muri kwa kuvuga ngo twamenya tujya kumushakira hehe, ubwo
gitifu ati noneho rero buri wese ajye ku ivuriro ryegereye hano mu murenge wa Kimironko, nanjye ngiye ku bitaro bya Kibagabaga. Wumvise ukuntu rikora inama twebwe tudahari. Yego. Uko ryakoze inama yo kurema umuntu ni nako rijya rikora inama yo kudutabara. Nubwo waba utabizi cyangwa hari uwaba atabizi, ariko uko ryakoze inama yo kuturema ni nako rijya rikora inama yo kudutabara. Yego. Ubwo gitifu we yaje Kibagabaga, ariko njya avuga ngo ntabwo ari gitifu wahaje, ahubwo ni Yesu wahaje. Ni Yesu. Gitifu ageze Kibagabaga ati nje kureba umuntu wanjye wakoze impanuka mu gitondo kandi abizi neza ari hano. Ese ubwo yari abizi koko? Ntabwo yari azi, ariko bavugaga bakoreshaga iyo systeme kugira ngo umuntu wese ahita agira amatsiko yo gushakisha uwo muntu, kuko bumvaga yuko byanze bikunze hari uwamuzanye, nubwo atari wuje ariko hari ubutanze amakuru yuko umuntu araho ngaho. Araho. Arangije rero umuganga ati nditahiye amasaha yo kutaharageze, rindira bijoro baze bajye kumureba bamukwereke. Ariko uwo muntu niyo mazina nayo twagiye twakira. Nabwo ariko utekereza ko ari gitifu uyu murenge wa Kimironko? Akimubwira ko ari gitifu umurenge wa Kimironko, ubwo Imana isanga umuganga imukora ku mutima, imutegeka yuko noneho amwemerera bajya mu bitabo. Bajya mu bitabo barashakambura ibitabo byose, muri kwa gucukumbura agiye kubona abonaguye ku izina Uteye Umurame. Uteye Umurame? Ndati Uteye Umurame? Ndati nese niwe wamuzanye? Ndati ntabwo ngiye wamuzanye, ariko ndabizi ko ari hano. Ati byarangiye rero, ubu twamushyize muri moroge. Gitifu ati turabizi n'umuri, ati kuko impanuka yakoze dukurikije ukuntu twayumvise ntabwo yari yo kumusiga, ariko nimujye kutwereka umurambo wiwe tuwushyingure, kuko nitwe babyeyi afite, nta papa we afite, nta mama we afite, nta nyina wabo afite, nta na mwene wabo n'umwe afite, ni twebwe muryango afite. Ubwo Imana ijye imuha umugisha gitifu wa Kimironko, ntabwo nzamwibagirwa. Ni ukuri nubwo yitahiye, ariko Imana izamwakire. N'uwitwaga nde? N'uwo bitaga Theophile. Yaritahiye muri iki gihe cya Covid, nawe yamutwaye nk'abandi bose, ariko Imana izamwakire mu bayo. Nuko arangije ati mujye kunyeka umurambo we twebwe tuwushyinguze. Ubwo muri kwakuza kureba umurambo rero, muganga niwe wakinguye mbere, aba ari we winjira mbere. Amaze kwinjira mbere, umuganga ngo nkozeho, ngo kwa kundi ajya guhirukiza ngo amwereke mu maso yanjye, akozeho yumva utu dutsi ngo turimo turatera, utu turatera. None ngo ahita yirukanka, avuga ati ntabwo byumvikana. Yirukanka ajya kuzana abataravayeri bo kunkura muri moroge. Bankuye muri moroge rero, bamaze kunkura muri moroge, bansubiza muri koma, bangejeje muri koma. Nibwo ndaramo mu gitondo ndazanzamuka, gitifu mbona nyicaye iruhande. Ndamaze se kwicaye ahangaha, ati ahangaha uri ni kwa muganga. Ndamaze kwa muganga nahageze gute? Ati kwa muganga wahageze kuko waraye ukoze impanuka, ejo wakoze impanuka mu gitondo, ubu twanagukuye muri moroge kuko wari wapfuye. Ndabwo ya ntukajya umbeshya, njye navuye muri moroge njyewe. Nese igikomere kirekire kirekana ko nakoze impanuka. Ati nese nta gikomere, nta hantu numva babara, nta na hamwe numva mbabara. Ntabwo haguruka dutahe. Nese urambwa ngo ndi mu bitaro, wo akazi mu bitaro. Birabatungura abaganga batoya, uyu muntu ntabwo ari gusa, ahubwo ashobora kuba agiye gushiramo umwuka noneho. Ariko burya ntabwo nangiye gushiramo umwuka, kuko igihe cyari kitaragera. Imana yari yamaze gukora umurimo wayo, yari yamvuye imvurisha umuti wayo, kuko buri Imana itanga umuti utaryana ndetse utanasharira. Ko ntumva ukuntu umuntu amara muri morgue iminsi ngahe, umunsi wose akahera mu gitondo akageza nimugoroba atapfuye, atarapfa, ndetse haba harimo ubukonje bufatika, ariko akageza nimugoroba. Gusa ngo ikintu bambwiye nuko nari nahinduye isura, birumvikana kubera ubukonje. Noneho ubwo rero, ubwo ibyo birangiye, maze kubwira gitifu ngo dutahe, muganga ikintu nibuka yambajije nuko yambajije ngo ngaho ugira ikintu kimwe umbwira muri Bibiliya. Ntimubwiye ko waruvuye gusenga? Tugiye ikintu umbwira muri Bibiliya. Namubwiye ndavuga ngo icyo nzi cyo nuko Imana igira neza, ngo kandi ikindi cya kabiri nzi nuko Imana ari urukundo. Nayo magambo nakoresheje. Muri kwa kumubwira ayo magambo bahise bavuga ngo ntimwumva ko atarakira, ngo rese tuyobe ko Imana ari urukundo, ngo n'abantu n'abanyarukundo. Bahita bantera urushinge rwo kunsinziriza.
bavuga ngo ntaza kwirukanka mu bitaro. Nanone ndarwirirwana, babonaga ko wagize ikibazo mu nagize mutwe. ikibazo. Nanone ndarwirirwana, bigeje mu gihe cya saa sita rubango rumaze kunshiramo neza. Mu gukanguka nakangukanye ijambo riri muri Zaburi ya 27 umurongo waho wa nyuma. Rivuga ngo mba nararabye iyo ntizera ko nzarebera kugira neza nk'uko Imana mu isi y'ababaho. Iryo jambo ryo nakangukiyemo ndavuga ngo ni munsomera hanaha. Barahasoma. Bamaze kuhasoma barambwira ngo yakize. Ngo none mucyura umuntu wanyu. Iyo Mwese ngo Mana nimureba ishimwe se. n'ukuri. Ngo ariko uyu muntu nubwo byabayeho ngo yasengaga. Gitifu ati yewe ati n'ubundi turabizi ko asenga. Ubwo Gitifu nibwo yashyize mu modoka turataha ahita njyana ngeze iwanjye aho nari naramaze. Ubwo nari nageze kuri rwo rwongera gukodesha inzu. Yego. Ariko nkodesha agashamburete kameze nabi cyane. Ahageze akarebye kukinjiramo biramunanira. Ndibuka ko yahise anyishyurira amezi 2 iyindi. Ariko abahanga bo bakambwira yuko hagati ya Gitifu n'umuganga wari wanyakiriye hashobora kuba harabayemo akantu ko kugira ngo ataza kumurega kuko bari banshyize muri moroge nkiri muzima. Ego. Akaba ariyo Gitifu yakoreshaga mu ibyo byose byo kunyishyurira iyo nzu no kuntunga, ariko njye ntagize gute ntabizi. Utabizi. Kuko namaze igihe ntakora. Nuko ubwo rero igihe kiragera ngarura ubwenge, noneho ndavuga ntubu noneho nimba ari ugusenga ngiye gusenga. Ndasenga ariko nkomeza kugenda mpura n'ibihanda kugeza aho nongeye kumva nzinutswe ikintu cyitwa gukunda burundu, ariko mu mutima nkumva gukunda ndabishaka. Yego. Ariko natekereza ngahita ntekereza byo byambaye cya gikomere cya mbere nakongera gukunda. Ndetse kugeza naho ahantu nakodeshaga umukobwa yigeze aza mu gitondo azafungiye igitenge mu mabere. Ngiye kubona mbona nyinjiranye mu nzu. Ndabwira ngo nyinjire mu nzu kugira gute? Arambwira ngo nose ngo kinzanye ngo ntucyumva ngo nturi umusore nkaba umukobwa. Ndabwira jewe ibyo ntabwo mbirimo. Ndamusora aranga. Asohotse kubera umujinya na ya mateka y'ibikomere, umujinya ubaye muremure. Ariko buriya tujye twinda kugira umujinya igihe cyose. Yego. Kandi Imana ijye ibiturinda. Namukubise urushyi. Mukubise urushyi abari rukanse ndetse cyagitenge mu mabere, aruhugiye kwa mudugudu, aruhugiye kuri polisi, ngiye kubona mbona baje kuntwara. Baba barantwaye banjyana kuri polisi. Bangeje kuri polisi, buriya Imana igitegura ariko ikakugirira akantu gatoya, password ntoya iri bukurokore. Yego. Ndangije ngeze kuri polisi bagiye kumfunga, ndababwira ni mubanze mumbwire uyu mukobwa ni mumubaze agira nimero yanjye. Bati ntayo. None se ni murebe telefone yanjye ngira nimero yiwe? Bati ntayo. Barebyemo. Basanga ntazo. Noneho ndabaza se naba navuganiye he nawe? Ese njya mvuganira hehe nawe? Arangije avuga ngo yaciyeho avuye mu kazi mu gitondo arampamagara. Mpita ngiwe. Ariko buriya nitunaba ahantu tujye tuhaba dutanga ubuhamya bwiza. Abaturanyi bose babonye polisi njyanye bose bati ntabwo twasigara. Uyu mwana w'umuhungu turamuzi ubuzima bwiwe. Nta mukobwa turabona yinjiza aha ngaha. Nimba tutarabona yinjiza umukobwa aha rero nta mpamvu yo kugira ngo bajye kumufunga. Cyakoze niba bamufunga natwe badufunge. Kuko kumurya ahantu nakodeshaga hariho urubaraza na fondasiyo nini, bari bahicaye mu gitondo nge mva mu kazi, bari bicaye kuri ya fondasiyo barimo bakina ikarita za mu gitondo kuko ari mu mpeshyi. Ubwo arangije muri umukobwa yabaciyeho yinjira mu nzu iwanjye. Yabaciyeho kuri ako gasima. Yinjira mu nzu. Ibyaberaga mu nzu byose bo barabyumvaga bicaye kuri kagasima. Ko nabwiye ko nakodesha agashamburete. Birumvikana. Noneho ubwo birangiye rero ndavuga nti rero njyewe uyu mwanya none aha nta kintu ufite cyo kuvuga. Ubwo nari ndimubwira komanda wa polisi. Ndavuga cyakoze nimubaze aba baturanyi nimba naba nigeze mvugigana nawe. Uyu nzira igiwe ibanza iwanjye. Nimubaze nimba naciye ku muryango iwanjye nkagiwe. Abaturanyi bati ntabwo ije tuye tubona, bamuhindura icyo twakwita umusazi. Barangije barebye muri telefone baburamo nimero ze, baburamo izanjye. Baje bati mbo wa mukobwa wahubwo we uri nkozi y'ibibi.
ariko ibyo byose nta kindi cyabiteraga ni uko iyo umuntu ari umusore ahura n'intambara nyinshi. yego iyo atazitwayemo neza mu by'ubu buzima ashobora kugwa akava mu nzira. njya nkunda kubwira abasore nkabwira ngo bajye bitonda, inzira umusore acamo irimo ubunyereri bwinshi kandi butandukanye. rero mu by'ukuri ibyo byose nabibonye kugeza aho mu minsi yashize nabyo ubwo ndacyari ku gikomere cyo mu rukundo. yego nateguye ubukwe nabwo muri uyu mwaka ushize mu ntango zawo wa 2021 mu ntango zako maze kubutegura nabyo ubwo ndacyari ku gikomere kijyanye no gukunda. ntabwo ubwo ibindi nabaye nk'ubisubitse ahubwo ni ku gikomere kijyanye no gukunda. tujye dukunda ariko twanasenze Imana. ndangije ndakunda ndavuga umukobwa wari umukobwa wo mu bantu bakijijwe, akaba umukobwa ahantu hiyubashye, nta kibazo reka nzabana n'uriya nkurikije nuko mubona azambera inkoramutima kandi azanyubakira urugo ruzima. niko nabyiyumvishaga, ariko buri bishashagirana byose ntabwo ariko ari zahabu. oya, ndakunda, igihe kiragera ndategura umushinga w'ubukwe ndawutangiza, mutangiza mu itorero, nderekanwa, ibintu birashyuha. bimaze gushyuha mu rusengero, mu nsengero ebyiri, yego nerekanwa umunsi umwe. ndangije kwerekanwa yewe mfata n'irembo. yego ariko muri kwa gufata irembo bigeze hagati, umubyeyi wo muri urwo rugo w'umumama mu rugo rwaho umukobwa yabaga. yari mama we se cyangwa ni wamureraga? uwo mwana nawe yari yarahaje aje gukora akazi ko mu rugo. noneho igihe kiza kugera aramubwira ati rero ibyo gukorera amafaranga bireke ube umwana mu rugo. arangije kandi hari kwa pasiteri, rwa rugo rwa pasiteri. ubwo mama wa pasiteri arangije avuga ngo jyewe nsenze mbona ubukwe bwanyu nta buhari. arimo abwira umukobwa, ubwo yari yabyeretswe. oya, ahubwo yari afite ikindi kibimutera. kuko ntibashakaga ubukwe. ntabwo bashakaga ubukwe, kandi ntibashaka ko umukobwa wabo avaho muri urwo rugo. yego bitewe n'ubuzima bwabo ubwo bari bibereyemo, ntabwo nabwinjiramo, ariko ni ibanga ryabo, ariko rigenda ryahishuwe. nubwo ritavugirwa ahangaha, hari igihe kizavugera rikavugwa. noneho arangije aramubwira ngo umva nkubwire, iyo nsenze mbona nta bukwe bwawe buhari, ngo ndetse we mbona nzakurerana n'umwana w'ikinyendaro kitagira aho kibarwa. abwira umukobwa. noneho byo najyanye gusaba rero no gufata irembo bambe, kuko gusaba byo byari kuzakorwa nyuma. ibyo najyanye gufata irembo, afata bimwe mu byagiye gufata irembo, aravuga ngo ibi mubiteke, ibi bisigare hariya. abara umubare wabyo. yakwinjira avuye ku kazi mu gitondo akajya kubara umubare wa bya bindi. yasohoka mu gitondo mbere yo kujya ku kazi akabara umubare ku cyuzuye. ntibyari bikomeye se? nticyari igihanda ku mukobwa? ubwo ndibaza kubibara yabibaraga kugira ngo wenda batabikoresha mu gihe kitari icyanyacyo. no kubivuga ntacyo bitwaye. yego turashaka gusobanukirwa. ibiseke bibiri bigiye gufata irembo. yego igiseke kimwe cyarimo ibishyimbo, ikindi cyari kirimo ibirayi. noneho afata cya kindi cy'ibirayi, ibirayi arabifata bibika ahantu, akajya abwira umukobwa ngo ibi birayi byawe n'umugabo wawe n'agasuzuguro kanyu mwasuzuguye, mwazanye igiseke kituzuye neza. iyo mucyuzuza neza mwabaga iki? uzibeshya ubiteke, umunsi wabitetse uzarasohokeye mu nzu. ariko ntabwo byari uko kitari cyuzuye, ahubwo byari akantu k'imbarutso ko gushakisha impamvu yatuma ubukwe bwangwa. byari bavuga ngo impamvu ingana ururo. yego. turabashimiye mwese mwari mukurikiye mu muryango uhumuriza. Bye, ciao ciao.